Sure, Victor. Iyo wifashe ukanyicaza hano, ukirirwa umbwira ngo ngutegereze aha ngaha, njyewe naza nkicara nkagutegereza nkakubura, ukuba wumva uri mu biki? Iyo nshaka sinari kuza. Sawa, bivuze ngo n'ubundi ntabwo washaka ko duhura, njyewe nigendeye. N'ubundi narabibonye ushaka kumfatanya na Viye rwose, mwaba mushaka kunzengereza, nibyo nifitiye bitanyoroheye. Ngo Viye, ariko uzi uburyo aba yanzengereje papa wawe. Mbese ibyo nyine ndabizi, icya mbere cyo urabizi ko atagushaka. Yewe urabizi ko atagushaka, sibyo? Mba ndimo ndashaka uburyo nabimwumvisha ngo ndebe ko ibintu byacu bizajya ku murongo, nawe ukambwira ngo uki umfatanya nawe, untura umujinya. Mbireke se noneho bigire inzira noneho? Ariko Hadi, ibaze kuba ndi umukobwa w'inkumi ungana gutya, papa we tuba uko duhuriye mu nzu agakubita, agatuka, aneza abantu, urabona ko bizageza ryari? Ariko uzi ko ubundi ushaka inka aryama nkayo, akagukubita, niyo byaba amezi abiri, kuyihanganira byaba ari ibintu bigoranye. Njyewe nyemerera, sibyo? Ndimo ndashaka impamvu, nimara kubona byanze, byanze burundu, njyewe nzashaka ko mbigirira. Ndi mukuru, Ndi mukuru, ndakuze. Utazabona narabyawe na ririya riveriye cyangwa impyiko y'ihene ngo ugire ngo njyewe mfite mu bwonko ndatekereza, sibyo? Sha reka ngerageze, ariko biragoye, sinzi niba uru rugendo uzarusoza pe, sinzi. Ese ubu koko nzamukaza ntacogoza koko? Sha sinzi. Chérie, njye kubera ukuntu ngukunda, niyo papa yabyanga, njyewe nakubera sobukwe nkanakubera umugabo. Koko se? Njye njya nyina mu nunda mu nzira ibiki n'iki n'iki, uzi n'ikimenyi? Nzi ko buriya nanjye papa na mama batagiye mu rukiko bibanira gutya gusa, tikorana babyara bagira bati Bereke urugero rwiza. None se buriya urabona amaherezo yanjye azaba ayahe? Gusa papa wawe sinzi niba Ibyo bizanyorohera wibyitaho pe. Ubwo fata gutya nkwereke ahantu ngo bivuze ngo uburyo bwose, inzira zose, amahwa, imishubi, ibitovu, ahantu hose ngomba kuhanyura, ariko bikemera. Wawe, Njyewe? sinumva se? Njye haduyi ino baranzi. Ndumva unyibagije papa wawe. Ntapfa bibagirwa. Uramunyibagije pe. Gusa ushobora kuzakunda wikwishyira ibintu byo kumwanga, aracyari kare, azagenda abyumva. Nimbona nabyanze, nzamuzereza nanjye kumubaza ati: "Se Viye, wowe na mama kwaje mu rukiko mwagiye cyane gutya gutya?" Gusa yitwaye Ubundi yigize. ni we wanjye. Birazwi. Mubona bakwirebesha rebesha. Yego. Simba mbitayeho, mba nigendera nyine tu. Sawa, noneho aho ngaho ni sawa kabisa. Rega ndagukunda. Ariko ibaze ko uzi ibyo n'ikimenyimenyi, muri phone yanjye ngiye kwemezamo agafoto kacu. Ntabyo wari warakoze. Akareka. Mbega byiza. Seka ariko mwenyura neza. Mo neza. Noneho za nkumi zajyaga zinyirebesha, ubu ngubu hehe? Aka gakobwa ubu, buno bukobwa kwa Simbizi ntububona? Ndakareba. Simbizi uyu nguyu. Ndamureba uriya musaza. Rutagira n'urwara rwo kwishima. Ah, pa, pa, pa. Baze ubuka n'ubukwerere bwanjye no kunubashywe muri iyi karitsiye shingira ashaka kwa Simbizi rendo. Ariko uriya mukobwa njya mbona azi gukora. Akora iki? Jogo uriya wenda ushobora kugira gutya ukavuga uti: "Umwana wanjye azanye indaya, azanye umukene, azanye maringaringa mu rugo," sibyo? Ariko uriya mukobwa ajya agerageza gukora. Ndabyemera pe, arakora, ariko nshoboza nshingira umutayeri umwana wanjye, mujyane ku matayeri, bwiza ukuri. Jogo, fata umwana wawe mwicare muganire, sibyo? Wumve ikimurimo, wabona atanamukunda biri aho ari kwa kundi. Ariko se hakuzaniye inda wayirera? Ko nawe ubona nawe byagoranye koko, kubona n'imibereho bigoranye muri ino minsi. Ahubwo za wamenya ubwenge umwana wawe mukaganira, ko ejo bundi yakuzanira umwana cyangwa akakuzanira uriya mugore, nawe ubwawe uzi ko Reka nkubwire, icyashoboka cyose sinshobora kucyemera arongora ahandi, ntarongore kwa Simbizi. Njye cogoza n'amabuye ncukuza yubaka, mfite ibirombe, ntabwo najya kwa Simbizi n'ibirimba. Ndamwirukana ave mu rugo rwanjye, agende bohowe. Jogo, reka nkuhe inama. Buriya umubyeyi iyo yicaranye n'umwana bakaganira. Cyane cyane ko uriya mwana wamaze kuba umusore, sibyo? Ubu none tuvugana mwajya mu mitsi, kandi kubona umwana arwana na se ntabwo ari ikintu gikwiye kugaragarira abana barumuna be bari mu rugo, sibyo? Inama nziza ni uko wegera umwana wawe mukaganira. Sasa rero nakumvishe. Cogo, uwo mujinya wawe. Nakumvishe icyo ngiye kukubwira, nakumvishe. So mu gihe numva hari uri gushyigikira kariya Karine ko kwa Simbizi, uriya ndaguye ntazambera umukazana nyiriho njye Ncogoza. Kandi niba nari ngombwa ngo ngire inama nk'umugabo mugenzi wanjye dukorana ubuzima bwa buri munsi, reka nkureke. Cogo, oya. Ariko ubitekereze, Oya. ufate umwanzuro Oya. muzima, kuko gato wazisanga usandaye, kandi buriya wanga kumva. Usanga akagabo koko Cogoza, Cogoza mugire inama yange kuyumva, ngo ntashaka uriya mukobwa wo kwa Simbizi. Cogo, uranze urananiye rwose, ariko uriya papa wawe abwiye agahinda ke. Oya man, niwe utangiye kuza. Viye ndamuzi, yarayibyariye, sibyo se? Adu, genda gake nkubwire. Wowe ushaka kundusha Buriya ubwenge n'izima. ntuzigere ushaka guhangana n'umubyeyi mu gihe ari kukugira inama, kandi ubona ndabizi uriya mukobwa uramukunda cyane, sibyo? Ariko nabwo wihangana na papa wawe. Njye Ncogoza mu kanya arandira. Uzi ko ibibazo byanyibasiye, uzi ko sirenge zose, uzi ko ibibazo bigiye kuzanyica amahane, umutwe uturi kumeneke mubone ndasandaye. Ikibazo rero gihari ntabwo kizi. Ikibazo Wowe gihari ndakizi. wowe Banza unyumve, ikibazo gihari ndakizi, sibyo? Manjye vi yaranzengereje wallahi, ku buryo numva ewa hari igihe nzaterura nkubite hasi man. Hanyuma se numukubita hasi bakazaba hati? Kazaba hagenda tuzabana nyine bisanzwe. Ese nabo bazumva man ko ndi mukuru Imana. Umuntu abuza umubyeyi, umubyeyi abuza umwana gukundana se? Ahubwo we ndumva narize muri kumbwira man wenshi. Ca bugufi wumvire umubyeyi, hanyuma niwumva utangiye kumunanira, kubera yuko papa afite gahunda yo kuba wowe nawe muzarwana. Ahubwo ngiye Kandi ukirwana n'umusaza azagufungisha, sibyo? We mba numva sibyo uzuzuzanya na vi, sibyo? We shaka kugira ngo ugende umuganirize, umumbwirire, mubwire ibizima man. Ese Adu. urumva umushinga atari Adu. mwiza? Reka ngende, ariko utekereze kuri ibyo bintu, ushake umwanya uzaganire na papa wawe. Mfite mind bro, sibyo? Kandi ubwenge mfite ntabwo ari ubwo kuvuga ngo ngiye aduhi ndabura. Aduyi aransajije, aransajije. Uriya mukazana simushaka wo kwa Simbizi. Where? Karame. Ayo. Hagarara hano. Nagutegeye hano kuko nzi ko ariho unyura utaha. Ufite amatwi? Ejo tuvugana wumvishe ibyo nakubwiye? Warabyumvishe? Ubu warabyumvishe? Warabyumvishe? Narabyumvise. Ndakubaza, iso ari he ko mvuye kumurera mu rugo nkamubwa? Ntabwo ariwe mbaza, ntabwo ariwe ndimo ndabaza. Umuhanda gato. Urashaka iki? Urashaka iki ari? Urashaka iki? Tubana. Ntego jumana. Kamwereke. Uretse nkwereke. Uretse nkwereke. Ngiye kukwica. Babarira. Ngiye kukwica. Babarira. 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 Kazana bukibi. Kumva. Babarira. Uri kunyumva? Yego. Wicire hano. Oya mbabarira. Uramureka? Ndamureka. Uramureka? Mbabarira ndamureka. Uramureka? Uramureka? Ndamureka. Uramureka? Ndamureka. Uramureka? Ndamureka. Ni gasopo yanyu. We ntabwo uzigendera umukazana. Uri umukazana w'ikibi. Uri kunyumva? Yego Uri kunyumva? ndakumva ndakumva. We. Aho agatsindura akabwira kakareba ndeba. Ufite ikihe kibazo? Babarira. Ufite ikihe kibazo? Ni gasopo yanyu. Uri kunyumva? Gasopo yanyu. Uri kunyumva? Yego ndakumva. Ntabwo uzigendera. Kibi. Nyabingi iwanyu zijyane iwanyu.